Guhaye ikaze nanone udukurikirana umunsi ku munsi kuri Paradise TV. Mu nkuru tubagezaho ziba zaranyuze kuri website yacu ya paradise.rw. Uyu munsi tugiye guhera ku nkuru yanditswe n'uwifashije Foroduwari. Urwandiko rwa mbere Bishop Agabus yandikiye abana bo kwa Pasiteri. Muraho neza bakundwa abana b'Imana isumba byose. Mbifurije amahoro n'imigisha biva ku Mana. Ndabanza kwisegura kubwo gutinda kubagezaho uru rwandiko. Ubushize narabigambiriye gusa sinabikora. Icyatumye ntabikora si ku bushake bwanjye, ahubwo nagize umutima ukunze ariko umubiri uranga. Gusa iyo nitegereje nsanga gutinda ari kubw'umugambi w'Imana, kugira ngo ubutumwa butambuke bushyitse kandi buzasohoze ku mugambi w'Imana ku bugingo bwanyu. Icya mbere nashakaga kubabwira ni ukubamenyesha ko umwanzi Satani abanga ndetse urunuka. Aha kubabwira ko Satani abanga birumvikana. Impamvu byumvikana ni uko nta mugabane mugira kwa Satani, kuko Pawulo yaranditse ati, naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza kazava, ari we Mwami Yesu Kristo. Niba iwanyu ari mu ijuru nk'uko natwe iwacu ari mu ijuru, ni iki cyatuma umwanzi Satani atabanga? Ni iyihe mpamvu yatuma tuza kubagabaho ibitero? Indi mpamvu itera Satani kubanga ni umugambi mpongano wo guhorera ingabo ze. Nk'uko mubizi, ababyeyi banyu barwaniriwe kugandukira Imana no kurwanya uwo mugome, nk'uko handitswe ngo, nuko rero mugandukira Imana ariko murwanye Satani nawe azabahunga. Si iby'ubu, ahubwo niko byahoze. Uhereye igihe cy'abatambyi, igihe cy'abacamanza n'abanaziri ndetse n'igihe cy'abami, igihe cy'intumwa ndetse na magingaya, Imana yirobanurira intore zo kuyiramya no kurwanya imirimo y'umwijima. Ibi bitumye abadayimoni bavuye mu muntu kubw'imbaraga z'Umwami Yesu Kristo birukira mu mugana w'ingurube zikaziroha mu nyanja. Gusa ibyo ntabwo binezeza Satani, kuko iyo ababyeyi banyu bagabye igitero gitagatifu ku birindiro bya Satani, haboneka benshi bakizwa. Satani yohereza umudayimoni witwa Muhozi kugira ngo ahorere ingabo ze, arizo abadayimoni birukanywe mu bantu bizeye Umwami Yesu Kristo imfura yo kuzuka. Ibyo ni byo bituma iteka murushaho guhura n'amakuba y'uburyo bwinshi. Ibi kandi bikajyana n'ibitero birimo kubateza irari ry'umubiri ry'uburyo bwinshi. Icyo Satani aba agambiriye ni ugutokoza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwabibwe n'ababyeyi banyu, ndetse no korosa imbuto nziza benshi basoroma ku babyeyi banyu. Kuko akenshi hagaragaye umwe cyangwa benshi muri mwe bagaragaraho imirimo ya kamere itukisha izina ry'Uwiteka, benshi mu banyantege nke badashikamye mu byo kwizera baratentebuka, ndetse bamwe bakava mu byo kwizera. Kuko haranditswe ngo turi impumuro nziza ya Kristo ku Mana hagati y'abakera n'abarimbuka. Iri jambo rikomeza rigira riti, kuri bamwe turi impumuro y'urupfu izana urupfu, ariko ku bandi turi impumuro y'ubugingo izana ubugingo. Ibi mbivuze kugira ngo nkureho urujijo ku bantu bavuga ngo abana bo kwa Pasiteri n'abanyabyaha kurusha abandi. Siko bimeze, ahubwo impamvu nyirizina ituma ibyo bivugwa ni uko icyaha mukoze naho cyaba cyoroheje kurenza ibindi, Satani hakaza abanyamakuru bo kucyamamaza kikamenyekana kurusha iby'abandi. Niba mugira ngo ndabeshya, uzafate amato n'agimakondo, niyo yaba gatoya buri wese azabibona. Ariko nufate ikigage kanagamo ikinonko kinini, nta muntu uzamenya ibyabaye. Ku bw'ibyo rero mujye muzirikana ko handitswe ngo, nimwe rwandiko rwacu rwanditswe mu mitima yacu, urugo abantu bose bamenya bakarusoma. Aha bivuze iki rero? Niba uri umukobwa wa Pasiteri ukajya gusura umusore muri ghetto, Satani yohereza abadayimoni bo kukugusha mu cyaha baruta ubwinshi abasore n'inkumi bakiriye agakiza, bagatandukana n'ubusambanyi biturutse ku butumwa bwiza babwirijwe n'umubyeyi. Ibi si mbivuze ku bakobwa gusa, kuko ubutumwa bwiza ntabwo butarobanura ku butoni, ahubwo bukenewe n'abasore basaza banyu. Ibi niyo mpamvu Yobu yahoraga atanga ibitambo by'impongano ndetse n'iby'ibyaha bitambira abahungu n'abakobwa be, kuko yibwiraga mu mutima we ati, ahari sinzi ibyabereye mu mariri y'abahungu n'abakobwa banjye uyu munsi, dore ko yaba Yobu n'umugore we nta n'umwe wararikwaga mu birori abo bana bakoraga. Uku niko ababyeyi banyu nabo bakwiriye kujya babingingira ku Mana, ndetse bakanihira ibizira igihe mwaguye mu mutego wa Sekibi. Ubu butumwa mbahaye buranareba buri wese,
gusa ibaruwa nayanditse ku bw'urukundo mbakunda ndetse n'Imana yo mu ijuru bakunda. Icyo nabibutsaga ni ugusenga ubudatuza no kwirinda kuruta uko abandi birinda. Ibi kandi mwongereho kurushaho gusoma ibyanditswe byera, kuko niyo ntwaro na Kristo Yesu yatsindishaga Satani. Ibi muzabishobozwa n'Umwami Yesu Kristo, kuko muri we harimo imbaraga, gukomera no gutsinda. Kuko si rimwe ndetse si kabiri yatsinze Satani, kuko no mu rupfu rwe yaramutsinze, ubwo ku munsi wa gatatu yavaga mu gituro, akazuka nikuza akazamuka mu ijuru, agasiga atanze agakiza na Mwuka Wera nk'umurage ku bizera izina rye bose. Ku bw'ibyo rero, nashakaga kubakomeza no kubahumuriza no kwihanganira kwambika umwambaro w'urubwa na bamwe babikora kubwo gushaka gukoza isoni ubutumwa bwiza. Mukomere mu masezerano. Imigisha Imana yabateguriye ikubiyemo ingororano zitarondoreka. Nimukomeza gushikama muzagororerwa ingororano zirimo kwambika ikamba ryo gukiranuka, iryo Kristo Umwami yasezeranyije abizera bose, nk'uko byanditswe muri Timoteyo wa kabiri igice cya kane umurongo wa gatandatu kugera ku wa munani. Uwiteka akomeze kubarinda. Inshuti yanyu yari Bishop Agabus wa Paradise. Abisilamu batangiye igisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhani. Abisilamu bose bari mu gisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhani kuva ku wa mbere tariki ya 11 Werurwe 2024. Igisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhani ku Bisilamu ni umwanya wo kurushaho gusenga, gufasha abatishoboye mu bikorwa bitandukanye no kwegera Allah cyangwa Imana mu isengesho. Iki gihe kimara ukwezi kose. Iby'iki gisibo n'itariki yo gutangira kwacyo byatangajwe na Mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salim ku cyumweru tariki ya 10 Werurwe 2024, abimenyesha abisilamu bose n'abanyarwanda muri rusange. Muri iki gisibo cy'ukwezi kwa Ramadhani, abisilamu aho baba bari hose barangwa n'ibikorwa by'amasengesho adasanzwe, aho baba bahuriye hamwe bakiyiriza ubusa kugira ngo barusheho kwegera Allah cyangwa Imana. Ku mugoroba bavuye mu nyigisho no mu masengesho, nibwo bagira umwanya wo guteka, bagasangira amafunguro bigendana no gukora ibikorwa by'urukundo. Ku munsi wa nyuma w'igisibo, haba ibirori bikomeye cyane ku bisilamu, kandi n'abandi bantu bo mu yandi madini ntibahezwa ku bikorwa bimwe na bimwe. Bakora umunsi mukuru w'igitambo cya Eid al-Fitri, gifasha abisilamu gusangira n'abandi. Ibi ntibikorwa mu Rwanda gusa, ahubwo biba ku isi hose ahari abisilamu. Mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salim yifuriza abisilamu bose kugira igisibo cyiza cyuje imigisha. Ibiterane bya Evangeliste Dana Mori mu karere ka Kirehe byasize abaturage bamwenyura. Amezi abaye abiri mu turere twa Kirehe na Ngoma two mu ntara y'Iburasirazuba hari kubera ibiterane biteguza igiterane nyamukuru cya Evangeliste Dana Mori cy'umusaruro n'ububyutse, aho abantu bahabwa impano, abarwayi bagakira indwara zitandukanye n'ibindi byinshi kuva muri Mutarama kugera muri Werurwe 2024. Ibi biterane byateguwe n'umuryango w'ivugabutumwa wa A Right to the Nation uyobowe n'Umunyamerika Evangeliste Dana Mori, ari nawe uhagarariye ku rwego rw'isi. Mu karere ka Kirehe ahaberaga ibiterane nyamukuru Nyakarambi kuva ku itariki 7 ku itariki 10 Werurwe nibwo byarangiye. Kandi urugendo rw'ivugabutumwa n'ibiterane bya Dana Mori byo muri uyu mwaka 2024 mu karere ka Kirehe byari birangiriye aho. Dana Mori azakomereza mu karere ka Ngoma kuva ku wa 13 kugera ku wa 17 Werurwe 2024. Muri ibi biterane byaberaga Nyakarambi mu karere ka Kirehe, habereyemo ibitangaza byinshi cyane, abantu benshi batsindira impano zizabafasha kubaka ubuzima, abantu bigishwa ijambo ry'Imana n'ibindi. Buri wese witabiraga igiterane yabaga afite agapapuro kanditseho nimero, noneho hagatorwa abana bahitamo agapapuro kamwe nimero ihamagawe akaba ari itomboye. Ni igiterane gisize abaturage bamwenyura. Umwe mu bahiriwe no gukorerwa ibitangaza byo gukiza indwara kandi akanatombora impano ikomeye izamufasha kubaka ubuzima bw'ahazaza ni umukobwa ukiri muto witwa Brandine. Uyu mukobwa w'Imana Brandine ni uwo mu murenge wa Nasho aho mu karere ka Kirehe. Ibi byabaye ku wa gatandatu tariki ya 9 Werurwe 2024, habura umunsi umwe ngo Dana Mori arangizanye nabo muri Kirehe.
Blandine yumvise iby'ibiterane by'iminsi ine ubwo yari arwariye mu bitaro bya Kibungo, yiyemeza kubyitabira kugira ngo nawe Imana imukize. Yagize ati: "Nateze amatwi numva ko hano hari igiterane. Nubwo nari ndwaye imeze nabi muri hopitali ya Kibungo, mvuyeyo naravuze nti byanze bikunze ngomba kugera muri Kirehe bakansengera. None nakize n'igare ndaritahanye." Nk'uko yabyivugiye, yatomboye igare nk'uko n'abandi bantu batandukanye mu bari bitabiriye ibi biterane batomboye ibindi byinshi. Abo ni abandi bantu batatu batsindiye amagare atatu, abandi bantu batatu batsindiye telefone eshatu zigezweho za smartphone, n'undi muntu umwe watsindiye moto. Akarusho noneho, hari umwana w'imyaka 9 witwa Dushimimana Janvier watsindiye televiziyo. Sabo gusa kuko hari n'umusore watsindiye inka. Yagize ati: "Iyi nka mbonye izambyarira ubushyo, ni nayo nzakuraho inkwano kandi nzayirera neza zanteza imbere. Harakabaho Imana Data wa twese yazanye Dana muri Kirehe, kandi kita ku batagira shinge na rugero, kuko sinatekerezaga ko uyu mugisha waba uwanjye." Kuva kwa 13 kugera kwa 17 nibwo ibiterane bya nyuma bisoza urugendo rw'ivugabutumwa n'ibiterane bya Evangeliste Dana Mori bizashyirwaho akadomo. Kandi si muri Ngoma gusa, kuko ibyaberaga mu Burasirazuba no mu Rwanda muri rusange muri uyu mwaka 2024 bizaba birangiriye mu karere ka Ngoma n'ahitwa Sake. Urakoze cyane kudukurikira kugeza ku musozo w'iyi video. Nge twabanyemo nkuru y'uyu munsi, ndi Habyakare Jean D'Amour. Ngushimira cyane kugukurikira Paradise TV, kandi ni wo mwanya mwiza wo gukora subscribe kugira ngo n'izindi nkuru zitandukanye tubagezaho zijye zikugeraho igihe. Ngushishikariza no kudukurikirana kuri website yacu ya paradise.rw, ahanyura inkuru nyinshi zitandukanye.